igitabo abakurambere n'abahanuzi igice cya kane inama y'agakiza imenyekana kugwa k'umuntu kwatumye mu ijuru haba umubabaro mwinshi byasaga nkaho abari bamaze gucumura batari bafite urukiriro abamarayika barorereye kuririmba indirimbo zo gusingiza Imana umwana w'Imana yagiriye impuhwe abo bantu bari bacumuye ubwo umubabaro w'isi yari yazimiye wazamutse ukamugeraho urukundo rw'Imana rwari rwarateguye umugambi wo gucungura umuntu uwica amategeko y'Imana yaburaga ubugingo bwe ariko uwari umwe n'Imana niwe wenyine washoboraga kongera guhuza umunyabyaha n'Imana nta wundi uretse Kristo washoboraga gukiza umuntu akamukura mu muvumo wo kwica amategeko akamuhuza n'ijuru Kristo yagombaga kwishyiraho urubanza n'ikimwaro by'icyaha kugira ngo acungure umuntu wacumuye inama y'agakiza yari yateguwe mbere yo kuremwa kw'isi kuko Kristo ari umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi ibyahishuwe igice cya 13 umurongo wa 8 nyamara ntibyari byoroshye kugira ngo umwami w'ijuru n'isi areke umwana we apfira abanyabyaha ariko kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho Yohana igice cya 3 umurongo wa 16 mbega ibanga ryo gucungura urukundo Imana yakunze abari mu isi kandi bo batayikunze Imana yagaragariye muri Kristo nimo yiyunga n'abari mu isi Urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 5 umurongo wa 19 umuntu yari yarateshejwe agaciro cyane n'icyaha akaba adashobora ubwe kwiyunga n'uwari ufite kamere itagira inenge kandi y'inyambabazi ariko Kristo yagombye kwiyambura ubumana bwe kugira ngo abane n'abantu nibwo abana ba Adamu bacumuye n'ibicuza ku Mana bakizera Kristo bazashobora kongera kuba abana b'Imana urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 2 abamarayika ntibishimye ubwo Kristo yabamenyeshaga iby'umugambi w'agakiza ubwo yababwira guko azicisha bugufa akaza ku isi akababazwa agashinyagurirwa kandi akicwa bari bateze amatwi bafite agahinda kenshi no gutangara yagombaga kwicisha bugufi nk'umuntu akimenyereza umubabaro n'ibigeragezo umuntu yagombaga guhangana nabyo kugira ngo ashobore kubatabara mu bigeragezo byabo Abaheburayo igice cya 2 umurongo wa 18 kandi arangije umurimo we w'ubwigisha nibwo yagombaga kwemera ibitutsi n'agashinyaguro Satani yashoboraga kumuteza byose yagombaga gupfa urupfu rubi cyane nk'umunyabyaha yagombaga kwihanganira agahinda ko mu mutima no kutongera kubonana na se ubwo ibyaha by'abari mu isi byose byamushyirwagaho abamarayika baritanze ngo abari bo bacungura abantu ariko nta wundi washoboraga kubakiza uretse uwabaremye Kristo yagombaga gucishwa bugufi akaba hasi y'abamarayika ho hato Abaheburayo igice cya 2 umurongo wa 9 ubwo rero yagombaga kwambara umubiri wa kimuntu imbaraga ze ntizanganaga n'izabo kandi bagombaga kumwongerera imbaraga mu ibabazwa rye bagombaga no kurinda abantu b'Imana yagiriye imbabazi kugira ngo abamarayika ba Satani batabagirira nabi abamarayika nibabona uburyo umwami wabo ababazwa akanashinyagurirwa bazashaka kumukiza abo bicanyi ariko umugambi w'Imana ntuteganya ko bazabamukiza ahubwo Kristo yagombaga kubabazwa akanatukwa n'abagizi ba nabi Kristo yijeje abamarayika yuko urupfu rwe ruzacungura benshi kandi rugasubizaho ingoma yari yarakuweho n'umuntu igihe yacumuraga abacunguwe bazayiragwa babaneyo n'umukiza wabo icyaha n'abanyabyaha bizakurwaho ubutazongera konona amahoro mu ijuru cyangwa mu isi nuko umunezero utavugwa usaba ijuru mu ijuru hose bumva amajwi ya mbere y'ayandirimbo yamamaye mu misozi y'i Betelehemu mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana no mu isi amahoro abe mu bo yishimira Luka igice cya 2 umurongo wa 14 igihe inyenyeri zo mu rutururu zaririmbiranaga abana b'Imana bose bakarangurura ijwi ry'ibyishimo Yobu igice cya 38 umurongo wa 7 igihe Imana yaciraga inzoka urubanza mu murima wa Edeni yaravuze iti nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsitsino iryo ryari isezerano yuko amaherezo imbaraga y'umwanzi ukomeye izarimburwa Adamu na Eva bahagaze nk'abagizi ba nabi imbere y'umucamanza ukiranuka ariko batarumva yuko bazagira imibereho y'umuruho n'agahinda cyangwa yuko bagomba gusubira mu butaka bumvise amagambo yabateraga ibyiringiro bashoboraga gutegereza kunesha guheruka Satani yari azi ko umurimo wo kwanduza kamere y'umuntu utazakomeza yuko hari uburyo umuntu azabashishwa gutsinda imbaraga ye icyakora Satani we n'abamarayika be banejejwe n'uko batumye umuntu acumura maze bikazatuma n'umwana w'Imana ava ku ntebe ye y'icyubahiro igihe Kristo azambara umubiri wa kamere bibwira ko nawe azaneshwa abamarayika bo mu ijuru bahishuriye neza ababyeyi bacu ba mbere umugambi w'agakiza kabo Adamu n'umugore we ntibagombaga kurekerwa Satani nibihana bakizera Kristo bashobora kuzongera kuba abana b'Imana Adamu na Eva nibwo bwari ubwa mbere babona ububi bw'icyaha n'ingaruka zacyo
Basabye binginga ko wabakunza urukundo bakesha umunezero wose babonye atazasogongera ku bihano byabo ahubwo bizababeho n'urubyaro rwabo. Babwiwe yuko ubwo ubutegetsi bw'Imana bushingiye ku mategeko yayo nubwo marayika yatanga ubugingo bwe ntibwakwemerwa ngo bube igitambo cy'ibyaha. Ariko umwana w'Imana we waremye umuntu yashoboraga kumuhuza n'Imana. Nk'ubwo igicumuro cya Adamu cyazanye umubabaro n'urupfu, ni nako igitambo cya Kristo kizazana ubugingo no kudapfa iteka ryose. Adamu amaze kuremwa yahawe gutegeka isi yose, ariko igihe yemeraga gushukwa yabaye imbohe ya Satani. Isi yari yahawe gutegeka ihera ko ibi ya Satani, nuko Satani ahinduka imana y'isi. Urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 4 umurongo wa 4. Ariko Kristo kubw'igitambo cye ntiyajyaga gucungura umuntu gusa, ahubwo n'isi yari yaroretswe no gucumura kwa Adamu yagombaga gusubizwa uko yahoze imeze mbere. Ibintu byose byari byarazimiye kubwa Adamu wa mbere bizongera kuboneka kubwa Adamu wa kabiri. Mika igice cya 4 umurongo wa 8. Imana yaremye isi ngo iturwemo n'ibiremwa bitunganye kandi bifite umunezero. Uwo mugambi uzasohozwa igihe isi izaba imaze guhindurwa nshya n'imbaraga y'Imana kandi ikijijwe icyaha n'agahinda, maze ihinduka ubuturo buhoraho bw'abacunguwe. Icyaha cyatandukanyije umuntu n'Imana, kandi Kristo wenyine nk'umuhuza wacu n'Imana ni we wasiba urwobo. Imana ivuganira n'abantu muri Kristo n'abamarayika. Adamu yeretswe ko nubwo igitambo cya Kristo cyari gihagije gucungura isi yose, abantu benshi bazahitamo imibereho y'ibyaha aho kwihana ngo bumvire amategeko. Ubugizi bwa nabi buziyongera uko ibihe bizajya bihita. Umuvumo w'icyaha uzakomeza kuba ku bantu no ku isi. Iminsi yo kurama k'umuntu izatuba kubw'icyaha. Ububasha bwe bw'umubiri no kwitonda n'ubuhanga bizasubira inyuma kugeza ubw'isi izuzuramo umubabaro n'agahinda. Kubw'inda nini n'agahinda, abantu ntibazashobora kumenya neza umugisha dukesha ukuri gukomeye cyane k'umugambi w'agakiza. Kristo wenyine niwe uzahaza umuntu wese umusanga mwizeye. Abantu bake bazagundira ijambo ry'Imana kandi nibo bazasangwa batanduye. Ibitambo byashyiriweho kwerekana kwicuza icyaha no kwemera yuko wizeye umucunguzi twasezeraniwe. Ariko Adamu we, igitambo cye cya mbere cyaramushenguye cyane kuko yagombaga gukuraho ubugingo kandi butangwa n'Imana gusa. Bwari ubwa mbere abona urupfu. Yari azi ko iyo yumvira Imana nta rupfu rwajyaga kubaho. Yahinze umushyitsi atekereje ko yagombaga kumena amaraso y'umwana w'intama w'Imana utagira inenge kubw'icyaha yakoze. Ibyo byamweretse neza uko icyaha yakoze kimeze. Icyaha kitajyaga gukurwaho n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose uretse urupfu rw'umwana w'Imana ikunda cyane. Inyenyeri y'ibyiringiro yamuritse ahazaza hijimye. Ariko umugambi wo gucungura wari ufite intego rusange kandi ikomeye kurusha agakiza k'umuntu. Ntiwari ugamije kubwira abantu b'iyi si ntoya gukurikiza amategeko y'Imana gusa, ahubwo kwari ukugaragariza amasi yose uko Imana iteye. Icyo umukiza yari ategereje ubwo yari agiye kubambwa akavuga ati, ubu urubanza rw'ab'iyi si rurasohoye, ubu umutware w'ab'iyi si abaye igicibwa, nanjye nimanikwa hejuru y'iyi si nzireherezaho abantu bose. Kristo apfira umuntu yerekanye ukuri kw'Imana n'umwana wayo ubwo bahanganaga na Satani yigometse bagashyiraho amategeko y'Imana kandi bakerekana uko icyaha kimeze n'ingaruka zacyo. Uhereye imbere hose hari intambara ikomeye irwanya amategeko y'Imana. Satani yari yagerageje kwerekana ko Imana yarangwaga no kubera, amategeko yayo akaba ataratunganye, kandi ko kugira ngo isi n'ijuru bibe byiza aya mategeko yagombaga guhinduka. Ubwo yarwanyaga amategeko yari agamije gukuraho ubutegetsi bwo wayashyizeho. Satani anesheje Adamu na Eva yibwiye ko isi ayigaruriye, kuko yaravuze ati, nige bahisemo ngo mbategeke. Yavuze yuko bitajyaga gushoboka ko umuntu yababarirwa, kandi yuko yari afite uburenganzira bwo gutegeka umuntu wacumuye n'isi kabariye. Ariko Imana yatanze umwana wayo guhanwa mu cyimbo cy'abantu kubw'ibyaha bakoze. Kugira ngo bongere babe abantu bayo kandi basubizwe mu rugo rwabo rwa Edeni, intambara ikomeye yatangiriye mu ijuru yarangiriye muri iyi si ariyo Satani yavugaga ko yabaye. Byatangaje abari mu ijuru no mu isi kubona ko Yesu yicishije bugufi kugira ngo akize umuntu wari wacumuye. Igihe Yesu yaje mu isi nk'umuntu, abantu bose bifuzaga kumukurikira ubwo yatangiraga imibereho iruhije cyane, ari nayo yamuviriyemo gusesa amaraso ku musaraba uhereye mu kiraro cy'inka ukageza i Karuvari. Abo mu ijuru babonye ko gutukwa no gukobwa Yesu yagiriwe ku musaraba byaturutse kuri Satani. Bakomeje kwitegereza urugamba rwari hagati y'umucyo n'umwijima uko rwarushagaho gukomera. Maze ubwo Yesu yarangururaga ku musaraba avuga ati, birarangiye. Mu masi yose no mu ijuru bwaho habaye urusaku rwo kunesha. Icyo gihe urugamba rwari rurangiye kandi Yesu yaranesheje. Urupfu rwe rwashubije ikibazo kibaza yuko Data n'umwana bakundaga umuntu cyane byatuma Yesu yakwiyanga kandi akagira umutima wo kwitanga. Satani yari yarashyize ku mugaragaro ingeso ze nyazo, umunyabinyoma kandi w'umwicanyi. Mu ijuru bavugiye hamwe basingiza ubutegetsi bw'Imana.
ariko niba amategeko yarakuweho ku musaraba nk'uko benshi babivuga, noneho umwana w'Imana yakundaga cyane yihanganiye agahinda n'urupfu gusa kugira ngo rwose ahe Satani ibyo yifuzaga. Ubwo rero umutware w'ikibi yaratsinze kandi ibyo yaregaga Imana byari ukuri. Kubona ko Kristo yahanwe mu kimbo cy'abanyabyaha ari ingingo ikomeye cyane ihamya ko amategeko adahinduka, yuko Imana ari inyakuri igira imbabazi kandi ntiyikunda, kandi yuko ukuri n'imbabazi bitagira akagero bikoreshwa hamwe mu buyobozi bwayo.